Haleluya. Imana ishimwe. Mu Rwanda rwacu ishima umugabo. Haleluya. Amena. Ufite impamvu zirenze umwe. Hari igihe aba yaragupatira n'ikibanza ukajya uhubutira umugabo. Hari igihe kandi aba yaraguhaye inka ukajya umwirahira ngo yampaye inka. Uwo nawe wari umugabo. Haleluya. Amena. Hari impamvu bidutera gushima Imana. Hari impamvu bidutera gushimira Yesu. Amen. Ni umugabo. Haleluya. Amena. Imana ishimwe. Amena. Hari impamvu ituma ndirimba. Hari impamvu. Ishimira umugabo. Inshuro nyinshi aba yaraguhaye inka mu bantu ukamwirahira ngo yampaye. Sibyo? Uwo muntu aba ari umugabo. Iyo yaguhaye ubutaka ukubakamo, uwo muntu ujya umwirahira ngo yampaye isambu. Uwo nawe aba ari umugabo. Yesu yaduhaye ubugingo buhoraho. Amen. Haleluya. Amena. Yesu yaduhaye ubugingo, yatwemereye igihugu. Uri umugabo w'umunyabigano. Imana ishimwe. Haleluya. Imo yawe irafatika. Bituma tukwirahira. Haleluya. Ufite ibihamya. Dufite impamvu z'ibidutera
gutera. Imana ishimwe, Yesu ni umugabo. Imana ishimwe, uriya gutinywa amahanga akubahe. Isi yose kwikubita imbere, abagabo n'ibikwerere bagusingiza bakubyinire. Korali mutunganye, nimuyimbere amashyi Mana, nimuyimbere amashyi, nimuyimbere amashyi. Yesu ni umugabo, nimuyimbere amashyi. Tuzajya tukurahira, tuzajya tugusingira, tuzajya tukuvuga, tuzajya tukureba. Ni wowe utegura umushinga w'ubukwe, ukawukora, yego ukawusohoza. Haleluya, haleluya. Uri umugabo data, yego uri uwo gutinywa. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Go,